No kuvuga imyaka yanjye, kuko nabonye n'abandi batajya bayivuga. Abajijwe impamvu ashaka kumera nk'abandi, avuga yuko yaba ashaka kwigira nk'aho atandukanye n'abandi kandi abantu bose ari kimwe. Bityo rero ati: "Reka no kuyivuga." Aya ni amagambo yavuzwe na Muyango Korodina ubwo yari yagize isabukuru y'amavuko muri iyi minsi ishize mikeya rwose. Uyu nguyu muramuzi ko ari Miss, ikindi muramuzi yuko akundana n'icyamamare nawe ukinira Kiyovu Sport. Uwo nta wundi ni Yves Kimenyi. Muyango Korodine yari yagize isabukuru y'amavuko. Byinshi reka tuze tubirebere hamwe muri ino nkuru, muri What's Popping, What's Trending in Kigali. Turakupeleka wapi? Tutakupeleka wapi leo? Tutakupeleka kwenye top la Kigali. Hero Willis, ntujye kure. Mu minsi ishize nibwo umu Miss wacu turamuzi, Muyango Korodine mwiza cyane, uyu nguyu ukundana n'icyamamare Yves Kimenyi nawe ukinira ikipe ya Kiyovu Sport, akaba ari nawe umuzamu, sometime akinira n'ikipe y'igihugu Amavubi. Muyango rero Korodine yari yagize isabukuru ye y'amavuko, ubwo rero yari ari kuganira n'igitangazamakuru cya Yago TV Show, aganira na Yago Foriyo, uyu nawe muramuzi. Yago yaramubajije ati: "Wagize imyaka ingahe?" Muyango yaramubwiye ati: "Reka no kuyivuga." Ariko Yago amubera ibamba, aramubwira ati: "Ubwo se si 24?" Avuze ati ni 24, asa nk'uwikanzemo, araseka, arayihakana ati: "Siyo." Yago ati: "Ubwo ni 23?" Muyango ati: "Mm-mm." Ati: "Ubwo ni nini?" Ati bitewe nuko, Muyango ati bitewe nuko, ati ngenzi ko navutse 1998, ati ariko ngiye bambwira yuko navutse 1999, niko ngo ababyeyi be bamubwira, ariko ku ndangamuntu handitseho 1998, ariko akavuga yuko aribyo agendera kuko ngo aribyo biri kuri ID yiwe. Muyango rero avuga yuko yishimye bikomeye cyane nyuma y'igihe kinini atarimo afeta celebration, atari guserebura isabukuru ze z'amavuko bitewe ngo n'icyorezo cya COVID-19. Ubwo yasereburatingaga, ubwo yaherukaga ngo mu mwaka wa 2020, iyo niyo yari yateguriwe n'umugabo we Yves Kimenyi. Iyo ni isabukuru y'amavuko yari yabereye muri hoteli ya Marriott. Ikindi avuga yuko ngo yari isabukuru nziza, bityo mu mwaka wa 2021 akaba ntayo yigeze afeta. Ati rero yari ayikumbuye, yarakumbuye gusangira n'inshuti ze ku isabukuru ye y'amavuko. Ati kandi izindi yajyaga afeta nizo yabaga yateguriwe n'ababyeyi be za kera zashize, iyo yari yateguriwe n'umugabo we. Ikindi ngo yari adaherutse ibingibi, ko yari yishimye. Hari kuba hari aba DJ harimo nka DJ Mahuno bamutunguye bakamukorera ibintu bya hatari, ndetse n'abanyamakuru batandukanye. Ni kandi fête yari yitabiriwe n'ibyamamare bigiye bitandukanye hano mu Rwanda bizwi cyane muri showbiz. Yago amubajije ati: "Ubu ngubu se," ati, "nturi kugurumana, uri kumva bimeze bite ko iyi ari isabukuru igiye kuba ufite umwana?" Ati mu buzima bwawe izabaga wabaga udafite uriya mwana. Ati avuze iki? Yaramubwiye ati avuze ibintu byinshi cyane, kandi hari byinshi ngomba kuza kuvuga nyuma y'ibi ngibi. Ati reka tube tubyoretse, gusa avuze byinshi cyane. Kugeza kuri ubu ngubu Muyango Korodine ategurirwa intebe yo kwicaramo, ndetse hari n'iy'umugabo ndetse n'iy'umwana. Byumvikane yuko mu buzima bwabo hari icyahindutse kandi bishimiye impinduka zabaye, kuba mu buzima bwabo harajemo umwana. Iyi couple yinsipira ama couple menshi kandi ikundana cyane, bityo bigatuma yinsipira abantu benshi cyane. Yagize ati rero, ati ndumva naturitse kabisa bitewe n'ukuntu ndi kwiyumva. Muyango Claudine rero wari uri mu byishimo bitandukanye, we n'umugabo we Kimenyi Yves yamubwiye ko yaramubwiye ati "Diya nshuti yanjye, mugore wanjye, mama w'abana, w'umwana wanjye," ati "uyu munsi nizeye ko ndi bugufashe kugira ngo umunsi wawe ugende neza, kugira ngo ibintu bize kugenda neza, uryoherwe n'ubuzima, uryoherwe n'isabukuru yawe y'amavuko." Ati "Ntugire ikibazo icyo ari cyo cyose, kuko ndaza kugufasha, ndaza kuba ndi hafi yawe, kubera yuko ni njye, ni wowe mama w'abana w'umwana wanjye, ni wowe mukunzi, ni wowe mugore w'inzozi zanjye." Aya ni amagambo ya Yves Kimenyi kuri Muyango Claudine. Ibyo ni bimwe mu byari birimo bivugwa cyangwa se byari birimo bikivugwa hano ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, muri What's Poppin, What's Trending. Natwe tuba tuhakubereye nka Kigali Top. Ngendi Hero Willis, ntukabikore ibiganiro byacu kugira ngo dukomeze kugutereka on top of Kigali kandi twizamukira. Kora subscribe, kore na share kugira ngo dukomeze kubana mu biganiro biri imbere bitandukanye. Ciao, bye.